Ibintu biryoha bisangiwe. I love you and I can't deny it. Hey guys, muraho mwese inshuti zacu kudushya mu minota 10. Iyi ni ya YouTube channel yanyu rero ijya ibagezaho udushya tugiye dutandukanye tw'ibintu bigenda bigaragara hirya no hino ku isi, ndetse no muri tekinoloji cyangwa se ikoranabuhanga rigezweho. Uyu munsi rero nabateguriye akantu mukunda kubona ari amafilime, ukabona bakoze nk'umuntu bamukorera n'impanga yiwe rwose, ukabona ni ibintu bitangaje cyane, ukibaza n'uburyo babikozemo bikaba byakuyobera. Kuri uyu munsi rero ngiye kugukorera videwo igaragaza uburyo biriya bintu byo gukora impanga babikoramo, kandi ndatekereza uri busobanukirwe neza. Urugero urarufatira kuri ino videwo ngiye kugukorera, iyi ngiyi uri kureba muri kano kanya. Gusa wibuke gukanda kuri subscribe, ndetse ukande no ku nzogera, like na comment, kugira ngo ibindi bintu nzajya ngukorera kuri ino YouTube channel byiza cyane uzajya ubibona mu bantu ba mbere. Reka rero dutangire, reka dutangirane n'umutumirwa wacu kuri uyu munsi. Nakuzaniye umutumirwa, ndamukwereka, hanyuma urebe uburyo iyo video irabikozemo. Ndatekereza biri bugushimishe cyane. Kamanze nice iyi ngwaga si icyaka. Aha, reka twikomereze. Aha, ndabona umutumirwa wacu aje, reka tumuhe ikaze hanyuma tumwakire kugira ngo tugire ibyo tuganira. Ni karibu. Umeze gute? Umeze gute, Fiston? Ndabona umeze neza, nta kibazo, urakoze cyane, Fiston. Rero kuri uyu munsi mfite ibibazo nenda kukubaza, hanyuma ubidusubize, hanyuma Abanyarwanda babirebe uburyo izo videwo z'impanga zikorwamo. Fiston, ubuzima bw'i Kigali ubona bumeze bute? Ubuzima buragenda nyine, biri aho, bya bindi by'i Kigali. Ubuzima bw'i Kigali urabizi, tuba dushakisha, tuba tugishakisha. Nta hari ibibazo bitatu mfite mu make nifuza kuba nakubaza. Yego, nta ribi, ndagusubiza. Nukenera ko ngusubiza ndagusubiza rwose. Ese witeguye Ibibazo uri bumbaze mfite ubushobozi bwo kuba nabigusubiza, urabyumva? Ikibazo cya mbere: mbwira ibihugu 10 kuri ino si bifite izina ritangizwa na za. Ibihugu 10 bifite izina ritangizwa na za. Ibihugu 10 se bitangizwa na za, urumva nabibura? Za Rwanda, za Tanzania, izo za Zimbabwe, za Burundi, za Uganda, za Maroc, za Urakoze Brezil, ku gisubizo cyawe za cyane. Guinea. Ariko kirasekeje cyane. Kubera ko ayo mazina umbwiye, izo za Rwanda ngo za Tanzania, ntabwo za iri ku izina ry'icyo gihugu, niyo ahubwo wowe uri kwiyongereraho. Icyo ngicyo kantirenge katwikomereze. Ha, tugiye ku kibazo cya kabiri, unkurikire neza. Ni ikibazo cya kabiri tugiyeho. Ni izihe mbaraga zidasanzwe wifuza kuruta izindi ku isi? Abantu benshi hari imbaraga bifuza kugira zidasanzwe, bakaba babyifuza, nk'umuntu akaba yifuza tuwampe nk'imbaraga zidasanzwe zo kuguruka, ibintu nk'ibyo. Wowe ni izihe mbaraga zidasanzwe kuri ino si wifuza kuruta izindi? Ngaho nsubiza icyo kibazo, ni icya kabiri. Imbaraga zo kubona ibintu uko biri. Ah. Igisubizo cy'ubwenge cyane. Icyo gisubizo cyawe ni cyiza rwose, ushobora kuba uri umuhanga. Yego, n'Abanyarwanda babyumve, ushobore kuba uri umuhanga. Urakoze cyane. Reka tujye ku kibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: ni ikihe kintu abantu bakoze ku isi ukumva kirarenze? Ni ikihe kintu ku isi abantu bakoze ukumva kirarenze? Ikintu abantu bakoze ku isi nkumva kirarenze cyane kuruta ibindi ni ukuba baragiye ku isanzure. Cyakoze Kuba abantu barabashije rwose kuva hano ku nanjye isi, bagakora ibyogajuru naragitangaje cyane. Bibatumbagiza kugeza ubwo bibazamuye, bikabarenza uyu mubumbe Kuba turiho, abantu bakagera nyine ku wundi. Rwose kiriya bajya ku kintu isanzure. Nahise mvuga ati abantu bakajya ku yindi mibumbe, bakajya ku kwezi, bakajya kuri za Mars. Rwose numvishe nanjye ari ibintu bitangaje cyane, kuko n'ibyo bakomeza gukora biracyantungura, nk'izo za AI, rwose bikomeza kuntungura cyane. Katwikomereze n'ikibazo cya Ikibazo nsigaranye noneho ni ikibazo cy'inyongera. Nari kubaza ibibazo bitatu, wamaze kubisubiza byose. Noneho ikibazo kigezweho ni ikibazo cy'inyongera, nk'icy'inyongezo. Mbo ikibazo cy'inyongezo kirabaza kiti: ni ibihe byago bikomeye utekereza ko umuntu yahura nabyo ku isi? Ni ibihe byago bikomeye utekereza ko umuntu yahura nabyo kuri ino si? Buriya rwose icyago gikomeye ntekereza ikiremwamuntu gishobora kuba cyahura nacyo ni ukutamenya Imana. Kutamenya Imana nicyo kintu Rwose kibi cyane rwose ntekereza umuntu icyo cyo ashobora guhura nacyo rwose muri iyi nanjye si. Aho ngaho ndavivuye. Yego. Urantangaje cyane rwose, numvishe usubiza neza ibibazo. Wakoze cyane rero kubana natwe muri kino kiganiro tuba dukoranye nawe cyo kwereka ukuntu abantu babasha kweditinga, akaba yakora impanga muri filime, mu makomedi, mu bintu bigiye bitandukanye bya drama nyine waba ukeneye gukora. Ndabashimiye cyane rero kuba murebye iyi video. Mwibuke gukanda subscribe, mukande no kunzogera kugira ngo ibindi bintu bizajya biza hano kudushya mu minota 10 muzajye mubibona mu bantu ba mbere. Ibintu Murakoze biryoha cyane. Bisangiwe. Mukomeze I love you when I can't deny. gukora like na share. No bad energy. Kugira ngo mukomeze gusharinga n'abandi, nabo babashe kubona ibi byiza tuba twabateguriye. Baby, baby, nje ntaribi Samayeri niko biri. Aho bigeze si ngombwa. Nga mimi.